Gutuma ugiye kugura ino nzu wowe mbamo? Byose ndishyura inzu. Hanyuma se? Binemereza. Ariko ntibirirwa ntesha umutwe, akira agiye. Wowe wishyura ibintu uri kumva ngo wishyura, wishyura. Ugiye kuneza. 10. Ariko 10. burasetse, utangiye Ugiye kuneza mu kwishyura 10, nabuze nayo kujyana ku ishuri, 10. Ubona abo bantu bose bifashe nyine urabahuza, wagira ngo ngende nikoresheje igitero. Ariko mwirebe mwese. Reba ibiki se? Urabona basa. Aka gasaza kanjye kaba kanjye aya nabo ngo bukabashyirishijeho ngo. Ubundi abakobwa bose musanzwe muziranye hano? Nyine si ukugira. Ntapi wamaze amezi. Izi ushaka si itike? Icyo se iki nyine nyishyura. Genda turaza. Nayasohotsemo, banza unyishyure. Usohotsemo? Banza unyishyure. Usohotse bose gute? Nyine nyishyura vuga ngo. Kandi sheri, nimba nawe utangiye kujya Ndetse unyishyuza. Narangiye ibiki? Ibyo nyine tubireke, njye nyishyura amafaranga nigendere. Ni ibiki banyarwanda? Nese ndakwishyura ibyo twabivuga? Ndakwishyura ibyo bintu twabivuga? Wagiye. Wari ubizi ariko. Oya, ntabwo ngenda utayamaye. Ndavaneyo kumuha amafaranga yanjye, ndavaneyo kumuha amafaranga Icyo yanjye. nakwemereye ko ari itike waretse. Itike si itike, njye ndayirya cyangwa umva ndayishyura inzu, njye ndishyura itike inzu. Narabivuze ngo none se ureka kuza, ujya kuza wowe twigeze tuvuga rero ko nguhereza amafaranga cyangwa ni itike nakwemereye, dore ko ari na 500 atari menshi. Nutama inoti y'10 ntabwo mpava. 1000 se? Inoti y'10. Uyu ni umukobwa. Nawe nakugabanyirije. Wenda ino nzu warayubatse, urarinda indi ngiye 10,000, ubwo 10,000 ugiye kugura ino nzu wowe mbamo? Byose ndishyura inzu. Hanyuma se? Binemereza. Ariko ntibirirwa ntesha umutwe, akira agiye. Wowe wishyura ibintu uri kumva ngo wishyura, wishyura. Ngakwishyura angahe? Wiki si utangiye kuneza. 10. Ariko 10. burasetse, utangiye Ugiye kuneza mu kwishyura 10, nabuze nayo kujyana ku ishuri, 10. Tujya kuza ibyo bintu twabivuganye. Umujyana he? Umujyana he? Ngo uri kumbwira harya ngo iby'ishuri waretse nkatanga amafaranga, ibibazo Ngo bikagabanuka. Mbwira mushyirireho. Uzaza. Mwizine nahamagara sizo. Genda, ariko ibintu ubu nkoze ntabwo. Imbwa ziba ubu wishyuye 10. Aho ntabwo njya guhahira ukarya shaka. Uhahurirwa guhaha ryari? Wahashye iki? Ariko ntabwo mperuka guharya, nta gitoki kiri hano mu nzu. Genda ucyereka kiri. Ariko uri umurwayi ubundi kuva kare kose waba uri. Oya, ntabwo Cya hano ujyana. winjire. Ntabwo ujyana, uranyinjiza. Ubwo ufite urundi rugo uri bujye. Aha. Reka. Ugira iki? Ubwo ufite urundi rugo ufite. Ujya he? Ariko hari igihe n'inde wishyura. Wihakirwa cyangwa ukurikira iriya shorekeye. Ariko ishoreke yanjye ko izo nzana zose nawe ujya uzibona, wagize ngo iriya shoreke nzanye nayo yonyine yakubwira. Izi ntabwo zibonye kangahe? Niba utajya uzibona, ubwo wenda sinzi ahandi hantu uri bubikure. Ngahinjira mu nzu nushaka kwirara. Ibyo bikurebe. Ufite kutayinjiramo ari wowe. Ngo mfite kugira ute? Kutayirara. Mfite kutayirara. Ahubwo nyihera amafaranga, ibindi ubizane nyuma. Gusa ubundi turetse kuri ikigo ari njye nawe nibyo mukurusha. Ndabizi ko ari we mukuru, ariko mereza. Genda cyane, gufata bibiri ujye guhaha gucibwa. Ntayo mfashe 2. Ushaka ngahise kandi. 2 wowe wahahamo iki hano mu mujyi? Si ubwo 2 wahahamo iki? Ese mu nzu harimo amavuta? Ntabyo mfashe. Ubwo ntabyo ufashe. Nawe jya kubihaha. Sawa nyine, ubwo nubona nguhahiye ngarutse muri uru rugo ntazanye ibiryo muri ibi minota ya 2 nari nguhaye, umenye ko njyewe jigo n'imbwa. Egora, hari igihe wenda nagaruka ukagira ngo ndaza njyenyine. Sawa nyine. Dore wowe mushaka yego bego. Kuko mbona biri kugucanga kuba wakira. Mushiki bimeze bite se? Ariko Nadia, nanjye ntabwo. Ariko Wagiye ngo ugiye guhaha, noneho uhashye, noneho si cyane. Ariko ndaje ngejeje ku muhanda nkubitanye n'umuntu agatereka agasura. Ibyo wahashye se biri he ugiye kumutekera? Harya n'igiye guhaha basikiye kare, akira none se ko nari ngiye bagiye akira. Gerageza nyine ugende kuko njye murabona nyine narabyibagiwe. Ariko kankubaze. Ariko urabimubaza. Aka kanya nyuma y'amasaha 2 ntabwo wahaza uzanye undi. Ariko nyuma y'amasaha 2 wizeye neza ko hari ibyo wangaburiye nahaze wowe? Wakitonze njye nkifatira ibyanjye namara kubihaga nkisohokera. Bajya bavuga ngo imitezi nabuze n'umutezi wagufata kanjye kwihahira. Haha nyine ninkurwara nzawivuza sha. Ukabona ra buriya ninjye nako ninde muto yakashe. Bureka nyine niyinjize. Kwinjize. Ubundi kuva kare kose karagaruka gasanga nta. Asobanurije se reka ngenda mucuranye. Ariko ye ese noneho uvuye mu bana ugeze no mu bakecuru. Ariko se arenda kwica umukecuru abona akoresha isura nzima sha. Uyu nguyu urutwa nta wundi waje ejo bundi. Ariko so arorinda uvuga ngo waje ejo bundi wigeze uhamubona wamubonye kuva kangahe? Waretse ko uyu nguyu ari we wa mbere, si wowe wa mbere wenyine ubona. Ni we wa mbere wenyine ubonye. Abantu batanu bose maze kubona muri iyi. Ariko se ubundi urarinda bivuga amagambo menshi ibyo nagutumye biri. N'ibyo wantumye biri hose ugiye wagenderaga byose ibyo wabonaga biri. Ariko shabe burazi ivira hano gashiki kanjye kagira umunwa. Hari igihe gashobora kuba kanigendere urusigarane. Ubutukurusha umunwa ni naho ndakuzi. Urasigarana na jya mu nzu ugenda uha data baby taha turasubiye. Ba baby naho babuze. Shanga wowe bakaba bazabona n'icyo bashyingura. Ariko si isengeri gusa. Sibye umunwa wakurusha reba uko ungana. Urebe nuko ndeshya sha. Wajya ugateka nawe ukarya ugakora. Ureshya utese. Urebe nanjye n'ukuntu umeze. Nibyo nakirengamo byose urabona undi isura nzima. Kandi arebe mpamvu ngaburira udakora. Barebe ukuntu ungana koko. None se ntabwo uri kubireba. Ariko icyo utabona ni iki? Nubabura abo ni abakobwa wirirwa ujyamo. Zikanga wuriye ego komana. Wowe wese umwanzi. Nimba ntagukanze rero ngo turumbuke ujye mu nzu uteke nanirire. Ariko utongera kuyinjira ukaba uri bunabiryeho kugira ngo mwemeze. Unayinjireho noneho amafaranga natanze uraza kumbwira wayaguha. 2000 se ngo nawe watanze amafaranga abuha 10 se banganiye. Hanyuma se ubundi kujya ubona akazi nirirwamo. Akazi kabugira akandi kazi kuko niko babeshya. Niko babeshya bindasubwirwa n'iki yuko ngohereza atari bo bayanga. Abanyakazi naho babuze. Kosha ari njye nawe ninde mukuru kuri. Agashiki kanjye nishaka nzana gasohora nsigare naririmba. Wazagasohoye ahubwo sohoka ariho. Ariko se waretse nkigira mu nzu nkiyambare. Jya kure za shoreke zawe mujye kuvaho musanzwe mu. Ishoreke ntazo ngiyemo ahubwo ngiye no kwiryamira. Akira ibipira byawe uyisohoke mugende. Ugiye wabona koko nizanye ikindi cyaha. Watinze ufite ahandi uri bukijyane. Ahandi ndi bukijyane si cyo kijyane kwa mukase. Cyo mushikisha icya mbere si amafaranga ngaho nushaka kwisigaremo da. Reka ngende maze urebe uko mu kanya ntari buze nkaguhereza ntukohohana. Urabona riratugoye. Kandi iyi nzu ndaza kuyireka kuyikodesha ashaka undi ushyiremo nushaka uzomumba n'ujye ukorera ku muhanda. Urugendo wakoze ni rurerure? Ntabwo ari rurerure cyane ariko narushye. Ariko si ubundi kuva ngere banye nawe ntabwo ari. Gashiki kanjye. Ikibazo kiba ari icyo gusa. Urize kandi umukuye. Ese kandi umukuye nirwa nkubwira wumva ndi gicucu. Ako gusa ikintu ukundira ni kimwe. Unkundira iki? Yuko wihamira mu bakobwa. Umukobwa uzanye ejo si weje bundi uzana, uzanye ejo bundi si weje bundi uzana. Nzaba hanyuma bikoze business. Kobwa ibyo wari ugiye kumbwira numva. None se reka maye nkubaze. Sheri, uzana no hari n'undi muntu ujya uza hano? Sinjye uyu nguyu tubana uyu mushiki wanjye hari undi muntu ujya uza hano? Ngo wambwire undi muntu we wawe. Mubana. Usibye uyu nguyu tubana mushiki wa mubana. Umaze kuzana abakobwa ngayo muri aya mezi. Yemeza uri kuvuga. Ariko se ndakeka ari business waba ukora yo gucuruza abakobwa. Ntabwo ncuruza abakobwa. Sasa rero mushiki wanjye. Muri uzi yuko mushiki wanjye mu minsi itatu ishize ariko tumuvanye kwa muganga. Yari yararwaye ikize kugira umujyane kwa muganga. Si ikibazo cyo mu mutwe se urakibona. Ubwo icyo mfite nicyo nawe ufite. Ariko njye nta kibazo, cyiza cyane ni uko njye nguhaye rukarya. Habe nayo ni ikibazo cyo mu mutwe, mwaramvuje ndakira. Gusa wowe tuzakuvuriza hehe mu bakobwa? Ariko se wajya ugabanya umuntu? Akira ahubwo genda ujye kuzana agafanta. Ureke Agafata. kwirirwa uneza. Nawe igireyo. Ariko se nigire ari njye nawe urasiga wunganiriza. Agafanta. Uri kumva? Akira ahubwo genda ugiye ku muhanda kuzanira agafanta. Ariko wowe wajya ukumva. Isaha ya kare ni saa 12. Ohoho, wenda ugira ngo nanjye uraba uri kumpima. Rata mbibizi uzi ko mushiki wanjye w'urukundo wawe. Asheri man, njye mfite ikibazo. Buri munsi yinjira abakobwa. Abakobwa se si ibyo, ntabwo bavuga ko nyuma y'iminsi 3 ariko tumuvanye ku bitaro. Ese mbaza ngo ararwaye iki? Ararwaye iki? Ikibazo cyo mu mutwe. Ubwo se ntabwo cyagufashe hora? Ariko cyamfata he? Njye se ari njye nawe ninde mukuru? Ubwo se uri tayari? Ari tayari se wumva ntabwo ariko ntabwo ntabwo kari bugaruke vuba. Ngiye kumukorera akantu gashya uyu munsi. Hano ngiye kumukorera akantu k'ubwenge. Ndebe ngo ba Shanera, ngo bande bose. Aba bose kamere kuri aka ngaka gashinzwe ni ba Shanera. Igihe no kwagujamo se. Ciyemo. Hello. Bimeze bite se Shanera? Bimeze neza? Akantu nashaka kukubwira. Uyu munsi musaza wanjye nyine yakoresheje kabidi yari yambwiye ngo mbatumire ngo muze ngo arabashaka. Sawa? Ndamuhamagara ntabwo nabyihanganira. Fiyete aba ariwe nshaka. Ndi mushiki wa Jigo. Jigo yakoresheje nyine bidi ngo ari kugushaka mu rugo. Namuhamagaye ejo nguyu ngo ni Kayitesi. Yiriwe Kayitesi. Ndi mushiki wanjye. Nyine ngo Jido yari kubashaka mu rugo, yari yakoresheje bidi nyine ngo ari kubashaka. Sawa? Nzimpamagaye na ka gashinzi ngo ni ryariya da. Mwiriwe ryari? Ndi mushiki wa Jido. Nyine Jido ngo yari kubashaka mu rugo yakoresheje ka bidi nyine ngo yagiraga muhageze. Sawa? Ari. Mwiriwe ari. Meze neza. Nyine ndi mushiki wa Jido. Jido nyine yari yakoresheje kabidi twagiraga muhagera. Hanyuma se uri kuhakora iki? Nanjye naje kureba umugabo wanjye. Watumwe nawe? Rero abantu bose bari kugushaka hano. Cari ngwino hano. Dore mwana ngwino. Gusa ni kubera kibiyoberanya. Ariko se murarinda mumbwira ngo ndiyoberanya, mwebwe muje ari byo bamuhamagara. Muri bidi yawe Baje muri bidi yawe. Kuko utanansuze njye banze nansuhuze. Gusa gusuhuza. Ko se ndabanza gusuhuze. Witera isesemi mani. Ese mwe muretse mbabazi, ubundi ninde wabahamagaye ngo muze hano mwe? Nkawe ninde waguhamagaye? Yaguhamagariye iki se? Bidi. Urasetsa. Ariko se urarinda umbwira ngo bite? Bureka wombwiye ngo ko waje muri bide. Wowe se ninde waguhamagaye? Ariko iracengera. Wowe se ubwo ngubwo ninde waguhamagaye? Ni wowe wabimbwiye. Ariko sinzi ko telefone yanjye ntigeze ndeba koko niko. Iki chéri? Nyuma y'iminota 3 ndaguhamagaye, nyuma y'iminota 2 ndaguhamagaye. Wowe se kandi ko mbona nawe baguhamagaye, ninde waguhamagaye? Ni phone yawe yahamagaye. Mushiki wanjye, sohokamo, sohoka hano. Se ko wagira uri kumuriro uri mu Ariko urarinda umbwira ngo ndaguhuruza, niyo wagiye guhuruza abantu bose ngo njye mfite bidi negize byarishatse ko nyigize mu mezi 5 ashize. Nabahugurije kuki? Ubahuruza kuki se? Ngenda bizi icyatumye batumye. Zana ifoto wabonye ndi kubahurura. None si iyi telefone ni njyewe bose nabahamagaye? Urabona abo bantu bose bifashe nyine urabahuruza, wagira ngo ngende nikoreshe igiti. Ariko mwirebe mwese. Reba ibiki se? Urabona basa. Aka gasaza kanjye kaba kari ayaya nako ngo bukabashyirishijeho. Ubundi abakobwa bose musanzwe muziranye hano? Aya njye ndakubaza. Ariko ntiwavugisha ukuri nk'ubuturetse byibuze ubwenge bwawe yicare, nimba warabusize mu maraso y'imbizi uwo kugira ujya kwirirwa unteranya kuri ba chéri bawe niba babigaragaza. Narakubwiye. Ariko urarinda umbwira ngo warababwiye, ngo wababwira icyo bahamagariye. Ntunyitwaze, ntabwo nigeze mbahamagara, ahubwo babwira icyo babahamagariye. Bite byavuga. Ndakubaza. Niyo mpamvu noneho Bagukubita jyamo. Ariko se Uyu ni iki cyawe? Uwuhe? Uyu ni iki cyawe? Uyu ni iki cyawe? Ariko se chéri, ko nawe wize ko nakuza? Mubukubita. Umva se, umva chéri. None Uyu se ni iki cyawe? Uyu ni iki cyawe? Ndeba nyine, ndeba. Uyu ni iki cyawe? Uwuhe? Umbwira ngo ni iki cyanjye? Ese chéri, wagerageje ukamvuganira ko ari we twahuye bwa mbere? Subiza vuba. Mubukubite. None ariko se, none se ni ikibuzo? Twawe ni ubwa mbere dukundana, ashobora kunana nande. Ngo mureke mbabwire, mureke mubabwire. Ariko se ngo mutuze mbabwire. Yego. Sibyo? Yego, tubwire. Umva se wagahungu. Ubona unyinisha, ubona ngana nawe, mbwira, mbwira. Ariko se ndarenze. Uyu mukobwa ni chéri wawe, uyu ni chéri wawe, uyu ni chéri wawe, ndi chéri wawe. Nyine mwitonde mbanze mbabwire. Tubwire nabi. Dore ko abahungu mwigize ihene z'impeshyi. Ngaho tubwire vuba, uhomvomva ibyo uhomvomva se nyine. Urareba iki? Urabona buriya rero, sibyo? Mba ngo ayiboshe. Uraducitse. Sawa, genda. Mbabwira ngo namwe mufite nzabagabo. Nyamara nubwo tutumviye mushiki we. Hanyuma. Nkubwira ukanshibagura, we reka sinakubwira ngo mufite nzabagabo. Ubwo ufite musaza wawe. Yewe, yubwira ku muryango nanjye. Nta mari murimo. Yesu, ngo reba ngo. Uzabona.